Iya meru kwachira kuwa mirongo chena twaro sinzo zinziza kotujie kwambuka mujitondo chakare twari dusesekaye na waduko mnyimbere oye motanyi na gitumba yinjiwe umutara wafashwe na gatuna yinjiwe tariki ya mbere y'ukwakira muri 90 abasirikare ba mbere bari ka gitumba muri aya masaha kugeza aya masaha ya nimugoroba ubu ngubu turafu kugira saa moya ntabwo twari turenze 200 twari 200 abandi baje indi minsi gutyo kurinda tugera ibihumbi n'ibihumbi abavaga Kongo abavaga Tanzania abavaga Burundi abavaga hano mu Rwanda mu buryo bugoranye network yo mu Rwanda yagombaga kuva hano ikajya Burundi ikajya Tanzania ikazunguruka Uganda ikabona kudusanga mu buryo bugoranye ariko abana baraje beshi cyane so ni ukuvuga ko abantu ntabwo baba bakeye ntabwo baba bake kera izi ntambara zo kubahoza u Rwanda zijya gutangira zijya kubaho n'amateka yazo ariko najyaga mbwira abantu ariko n'abayobozi bamwe bagomba kuba bafite ibibazo by'ukuntu bumva by'imitekerereze urarebaho abayobozi bagiye bakavuga ngo u Rwanda ni ruto ngo ntabwo twarukwirwamo twese ibyo murabizi ngo abari urimo abariho bagumamo abari hanze nabo bagume hanze buriya iyo mvugo yatumaga abari hanze barushaho gushaka kuruzamo icyo navugiraga kudatekereza neza iyo ab'icyo gihe iyo baza kugira imana ngo mbagire inama ari uburyo n'intambara ibitarabaye niyo bavuga gusa batari ko dore hari ibibazo hano murabireba namwe nimuze tubisangire uko bimeze ariko munyenye ko hari ibibazo yajyaga koroshya ibintu bakavuga bati kuza mu gihugu n'uburenganzira bwanyu kuko muri abanyarwanda muze ibibazo muzasanga ntimuzabitubareho kuko birahari tuzabifatanya icyajyaga kubamo kuko hari abajyaga kuza babishakaga hari n'abandi bajyaga kuza bakarunguruka bagasanga kuko hari ibibazo bakisubirira bakisubiriraho bari bari kuko bityo ibintu bikagenda byikemura buhoro cyangwa se umuntu yumva ko ufite uburenganzira bwo kutaba hano ariko yaza kubera ko abifitiye uburenganzira akahakora ibyo ahakora agasura bene wabo inshuti n'iki yarangiza akisubiriraho yabaga kuko kugira uburenganzira ahantu ntibivuze kuhaba kugira uburenganzira ahantu ni ukuvuga ngo aho ndi ku bushake bwanjye nishaka nzajya njya n'ahandi kubera ko mpafitiye uburenganzira ariko kuvuga ngo nkwimye uburenganzira aha ntacyo ugomba kuhakorera ntushobora kuhaza ntushobora kugira icyo uvuga nicyo cyavuyemo ibibazo mureba burya abantu bibwira ko ntafite uburenganzira hariya kandi mufite aratinyuka akanambwira ngo sinshobora kuhakandagira uko ibyo bigenda biba niko ufite uburenganzira arushaho kubiharanira
iyo zibe kumva inama rero umuntu aba yaravuga ati nimureke ibintu tubikemure tubane neza ibibazo tubifatanye ibyiza tubisangire Habyarimana yitwazaga ku Rwanda ari ruto kandi ko rukenye byo si bihimbano ari ku Rwanda ni ruto ya ibyo byo biraboneka kandi iyo ucyakora muri ibi by'intambara twongeye kwemeza I Dar es Salaam ku Rwanda rwemera rwose ko impunzi zatahuka ku Rwanda rusaba gusa ko amahanga yadufasha ku Rwanda rutoya ntabwo ari urwitwaza ariko ibyobodi biragaragara Rwanda ni ruto tugaho dutegereje ko wa muryango wita ku mpunzi uzadufasha kubarura abashaka gutaha uzadufasha kureba abashaka gutahuka n'ibintu byangombwa bagira kugira ngo nyine bashobore kuza naho kuvuga ko yafataga u Rwanda nk'akarimake Magana 975 yashinze ubwato MRND ngo izambutse abanyarwanda inyanja y'ubukene hashyizweho za animasiyo zituma abantu batibuka ibibazo bari bafite baramuririmba baramuramya ndetse baramwambara muri make nta tandukanizo ryari hagati ya leta na muvoma Iyo Repubulika yaranzwe ahanini n'igitugu ari nabyo byatumye Abanyarwanda b'ingeri zose baba bo hanze ndetse n'abo mu gihugu hagati biyemeza kwigobotora iyo ngoyi nibwo hakoreshejwe intwaro kuko iyo mishyikirano yari imaze kunanirana tariki ya mbere z'ukwa cumi mu mwaka w'1999 umutwe w'inkotanyi uyobowe na jenerali majoro Fred Rwigema wiyemeje inzira yo kubohora u Rwanda